Ugira ikihe kibazo? Ariko wa mukobwa wagiye wumvikana. Inde wumvikana n'undi se? Kabiri kangahe nkubwiye ngo simba cyakurusa ko hano hafi yanjye? Ufite ikihe kibazo ariko ubundi? Urambonera zino nshinzi uba wahengekanye mu nzu, mukarara muramena amatwi. Mwagiye mutuza, umuntu byibura akiryamira agasinzira. Eh? Mwagiye mwiryamira, mwagiye mutuza umuntu akiryamira agasinzira. Ninde yakubujije guhena? Nduzi ko ari uguhena ko hano hawuryamanye nawe. Ariko mwa bakobwa mwe, ariko se mwese muri bamwe, mwese muri bamwe. Shenge y'umusore iturutse he? Nawe undorere abasore b'imbwa se ugira ngo Ndimbwa wa mukobwa, ntago ari amasezerano twagiranye ngo nta muntu ugomba kujya asakubiza undi. None se kuki udashaka kujya mu nzu ngo utuze? Nimba ndi kuganira n'inshuti zanjye tugasabana, Ahubwo nibyo ndi inzozi kukubuza. Ninde nabujije tumwemeze, kuganira? noneho tubimukorere mu maso ye kugira ngo ari undi munsi. Ibi bintu biraza gusubirwamo rero. Barimo kugushuka, baragushuka kumena, ariko gutoragura ntibaragufasha. Urimo kumva? Ntabwo dufatanye ubukode bw'ibyatsi. Ariko Cyakoze nzozi Sara wisi. uturanye n'ingegera. Nanjye sinzi umuntu wamuje n'ino marine pe. Najya kubona mbona insanze mu rupangu gusa, urabona ko Ibi bintu rero biraza gusubirwamo. Wa musore we, Ubundi ubuzima se busanzwe ubu nta kibazo mugingo ugira ngo ujabire gutya abona Aka nako nari ngize ngo karatuje, nawe kumbi nawe uri sadunda gutyo. Mu buzima Ariko wa busanzwe mukobwa nta kibazo ugira mu mutwe. Wa mukobwa. Urabona se yakibura mana? Ntabwo yakibura. Abantu barimo bimereye neza, bararyoshye, kubera ko ufite ibyakubangamiye, ahubwo wowe ushaka nawe kubabangamira. Mwaretse kunsakuriza mukareka Niba ari kumena amatwi. ukwangamiye Wambaye Uno munsi écouteurs, wambaye uno munsi écouteurs. ni cyangwa agasohoka. Akagenda. Uwo ni nogeye. Ko hari ukwishe. Mwaba mupige ku muryango. Ego. Mupige babiri nabo wa gatatu baba barampundaguye. Bwira ukuntu nzajya nkwishyura amafaranga bakanankubitira ku mafaranga njye naguhaye. Shaka kuki numva ushaka kuzantesha umutwe? Ariko se ngutesha umutwe gute? Eh? Ngenda gutesha umutwe gute? Amafaranga mba naguhaye ntabwo ari makeya. Birababaje kuba umuhungu akubitwa n'abakobwa batatu. Batatu si ubwo bagutandagura bakakumenagura. Urimo kumva? Ngambwira ukuntu ibi bintu rero turabikemura. Nze mbikemure, ndebe uwo mukobwa muhamagare numve. Nzozi! Nzozi! Ibintu ntabwo byakunda. Nzozi si ubundi bwo arimo. Kitabamo kano gashinzi se, katabamo ukuntu kigeze akagare. Baye mwabuja muri aho. Urakomeye. Winsaka kameye, ubu mbese muri make usohotse ugize ngo napfuye. Reka mbabaze. Eh? Mwikoze mukampamagara nta n'ikintu mumpamagariye kizima, ngo murimo muri kurwana mwese ko mukodesha. Mwese ndakukubaza, mwese ko mukodesha, hari uwishyuye ino nzu mubamo? Mumbarize niba Mwese ko muri yarayishyuye. abakodesha, hari uwishyuye? Yego mwabuja, turabakodesha rwose pe. None se muri kuryana mupfa iki? Njye nshaka kwibaza na n'isaramu. Mubaza icyo ampora. Wagiye ubundi. We cyabako mubaza icyo ampora. Njye kumva ntuhorampamagaye ngo induru mu bakode bawe ngo byakaze byakaze. Bari banyishe. Se muko hano ujya kwakodesha, ubundi wambwiraga ko uje kuhaba ufite akazi ukora Yego, nako mabuja. kwicuruza. Oya, ibyo kwicuruza se hari ikintu? None inshuro nyinshi wambwira ko ari abahungu. Oya, uyu muhungu nuko akunda kugira ibintu by'amatiku ariko. Ariko mabuja, ibintu by'amatiku guta, umukobwa arazana abakobwa bagenzi be barankubita mu gitondo. Ibindi byose nabyihanganira, ibyo kuzana abasore bakarara baramborogaho byo nabyihanganira, ariko se no kunkubita bakantera n'iwanjye. Ubu uri kumva ibintu urimo bifite ikibazo. Mabuja nyine, sorry, uno muhungu wenda akabazo kabayemo ni abakobwa baje tukaganiraho cyane, wenda tukazamura ijwi, ariko turabikemura rwose utwihanga. Kandi mabuja utubabare pe, turabikemura. Ikintu ndi kumva, bishoboka ko hano ucururizamo n'abakobwa. Oya pe, oya mabuja. Biranashoboka, bashobora no gukuramo inda. Mabuja, oya rwose. Ejo bundi hari uwajwigira Ni abakobwa akagira ngo nyine iramuhitanye. b'inshuti zanjye bari baje kunsura pe. Umva rero wa mukobwa, utazakorera amahano mu rugo rwanjye. Sinshobora rwose mabuja, sinshobora. Ukigira dogiteri ukajya ukuramo inda z'abakobwa, sinzanarabu. Nabyo babikora, ariko ngewe icyo nshaka rero nta nubwo ibyo bindeba. Urimo hashana turahora ukanyigiraho umurokore nahava bakambwira ko utoroshye. Oya mabuja, ntabwo ibyo bintu rwose nshobora ahubwo Ahubwo rwose mushobora mbabarire. kubabarirana mugahana imbabazi. Yego rwose. Icyo muracyumva ikiri bushoboka. Uno mupira wanjye reba ukuntu yawugize. Mbabarira basi. Turahuha agaciro niba bugura bugure cyangwa Okay, se mubabarire. nanyishyure nyine. Umugongo wo bawuhinamiranye, yari abakobwa babiri b'ibisore mabuja. Njyewe rero Mabuja. Sorry, ni sorry. ukuri nsigaye ndi kumva ntimuri kundabaza. Sorry, Ariko urimo kureba he? Bari bandiye iya hano, ntayo urimo kubona uno mukobwa nta Geraga ikibazo sinzi icyo Ikibazo ni mutari iki? kumva. Niba narabashyize mu nzu ngo mwumvikane, kumvikana bikaba binaniranye, muhitemo umwe mwirukane. Okay, mwirukane. Oya mabuja, rwose ntabwo ari umwanzuro ahubwo. Cyangwa se unsubize aba yayanjye. Urahita mujya wishyura imiryango ibiri, uraborogana n'abo bakobwa bawe n'abo Ntabwo basore byashoboka bawe. pe. Cyangwa urahitamo izi wumve ko zabaye. ugiye kuba umwana ukumvikana n'umuntu wasanze muri iyi nzu. Okay. Urabizi neza ko ari wajemo nyuma, sinzi impamvu wowe ushaka kundwaza isereri mu buzima. Mabuja, izo Ariko mistake zose uzabaze muri zabaye. karitsiye ahantu mba. Mu mibereho yanjye ntabwo nkunda ibintu by'urusaku. Winkoraho, babarira, winkoraho. Imbabazi. Gusaba imbabazi ntabwo wacisha make, basi ukamuha imbabazi. Oya, nazimuha, ariko twumvikana ko ibyo bintu bitazongera. Ntabwo bizongera. Wa mukobwa Umenya aho amana. wa mushenzi, wa muginga, ariko wa mukobwa we, tuzaninde tuzaserera kuzageza ryari? None se kandi bigenze bite? Ntabwo mbikoze nkana. Ntabwo bikoze nkana, wari wabigambiriye. Ntabwo nari Wa mukobwa, wa muhungu ni wa mushenzi. Umenya aho umuntu amazi. Ntabwo nari namubonye ishuri. Ntabwo wari wamboye. Ese burya hano hari Sohotse turimo guhuza amaso nkubona. Ntabwo nari mbizi, aje vuba pe. Mbwira gute se utari uzi ko hano habamo umuntu? Aje vuba shu, ntabwo nsanzwe mpamumenyeye. Urambonera umushenzi. Wa mukobwa, ntabwo turaza gusobanukana ubu ngubu, nanjye mpita nkumena hano amazi. Waretse kumfata, wa muhungu? Wakihanganye. Ngo ntaziranye nawe. Uno ni sheri. Ni sheri wawe, sheri wawe wo kumenaho amazi sha. Kanze ndaje noneho nihanagure wa muhungu. Umva nkubwire, ku wa mbere tuba turimo gushwana, ku wa kabiri turimo, none ageze aho ahamenaho amazi, wowe uranyikanga. Radasha arambeshya, njye nta n'ahantu. Ese ubundi muba muri gutya? Oya, mubaze icyo tuba turimo. Uwo mushenzi. Ese ukamenaho amazi umuntu? Ko birakurira nyine, ntabwo nari namubonye ko yaje, ni ukuri kw'Imana. None se ubundi wari uri kumbwira ati nta nubwo uzi kabahangara umuntu reba ahantu sibyo, urebe n'ahari. Ntabwo mazemo igihe, ashobora kuba naje vuba. Hari ukuntu ashobora kuza wenda nagiye nko mu kazi ntatari hano. Njyewe kuba bashyizemo umuntu sinapfa kubimenya pe. Kandi unyumve, ntabwo napfa kumenya ko hajemo umuntu, nkaza nkingura, nteka ndya niryamira. Mu gitondo nkazinduka ngenda, aba atarabyuka sinapfa kubimenya. Ushobora kuba uri umunyamaha, uri umunyamanyanga. No be, ntabwo ndi umunya habe na gatoya rwose. Ibaze wabimisha buriya se nijoro igihe twabikoraga inzu igatigita, ntabwo yabyumva. None se nanjye ko ntari nzi kayemo? Cya wagiye ureka ko. Ntabwo nari nzi kayemo nuko. Ariko hari ikintu uri kumpisha nyamara. Be, ni ukuri umva, habe na gato nta kintu kimwe. Ibyo bintu rero ukuntu bigiye kugenda, wa mukobwa wowe, dushwanye igihe kinini, urabizi n'ejo naguhaye imbabazi. Ngaho mva ngo ntabwo musiranye. Ni ibintu upfa guhimba. Nibyo arimo gupfa guhimba. Umuhungu yabaye ikiwe. Uramutse ntabwo yindara. Ibaze. Kajya kureba nyir'ibyondo. Ejo mwagiranye ikibazo, mugirana ibibazo buri munsi kandi. Wibyita uriya muhungu, sinzi ibye, buriya sinzi muri baba yanyweye n'ibintu bihuriranye nuko bibaye ntabwo ari ukuvuga ngo ni ibintu napanze, sinari nzi ko nahantu. Cyangwa wari umukeneye birangira What? birangira atakwemereye. Umukeneye se nakuburanye? No gufata. Ako be naba nakuburanye, basi tujye no kwigana, njye nawe nagukumbuye, tujye no kwigana. Ariko ibyo bintu kabisa ubije umuti. Sha, noneho ntabwo bizi, uriya muhungu nawe ni stress, mana nyagasani. Noneho ejo nyine ushira wanjye se umuzi? Ndamuzi. Cyamuzi, ariko urabizi ko nkisha ko nyine mbikora bya kinyamwuga. Cyari cyaje kunsoresha, noneho iriya marine irasohoka nkimenaho amazi. Urubase rwuzuye. Ariko sinzi niba birangwa amahoro pe, yabigize intambara, umuhungu yasaze, noneho ashaka no kunteza na sheri, uretse ko sheri urumva kumugusha neza si ikintu cyangora cyane. Arasohoka ngo ngiye kureba nyir'ibyondo, noneho niyongera kundegera uramugura, sinzi nimba mbicika ibi byo. Si kiriya kijama ahari. Kiriya gihambirwa keretse cy'amahembe. uwakica ahari kikava. Sha, nanjye ndi gushaka ikintu nimara kubona rucitse, uriya mugore nyine nawe ntaze guteza akavura, abizi nawe Babiloni ntaze kunsaza uriya muhungu, ndamwitaho mva ntabwo ari bunkire. Sha, nyir'ibyondo naza kubimenya ko nzi ko uriya mugore akomeza ibintu. Sha, komeza ibintu nawe kiriya kigoryi, buri kintu noneho nimba ninjije umuntu, nimba hari mfite umukiriya nyine yaje kunsura n'ibiki byose, ahita abishyira hanze. Uriya mujama nyamara uzi ikintu mbona, nimba ari agashiha cyangwa ashana nawe aba ashaka kumubomoza. Basi se yigeze anabimbwira ngo mbinanire, ari ukumubomoza namubomoza gahunda zanjye zikikomereza. Nawe nzi ko cyagiye ubushize mpava twasize tugihaye isomo, none kiracyavuze. Birubu noneho niyo nkuru ndi mu nzu kwa nyir'ibyondo. Kosha ubwo wakimenyeho amazi, noneho rwose ntabwo biragarukira hafi. Nanjye urusaku nabonye yateje rurakomesha rero. Ese ubundi we fufa mukuru ye? Sha, fofo nyine amaze iminsi atameze neza. Namuhamagara kuri telefone nk'inshuro 1000 ntiyamfata. Sha, fofo nyine fone ye ariko bashobora kuba barayibye, ariko ndibuze kunyura mu rugo. Sha, umva, nshaka ko tujya no gusangira umva kakabari kari haruguru, noneho inzoga z'amoko yose shume. Ubundi ako. Barazizanye, ndashaka ko Ku kantu tujya niko mba rusange. nshaka Yohana. Impamvu maze iminsi bavuga ngo uretse ko wowe nkubona ku murongo, ariko Fufu we naramubuze neza burundu. Ni ukugerageza tukazamusura, tukareba impamvu ataboneka. Sha rero, reka ajye kumesa mwana, reka ajye kumesa. Umva, jya Hari kumesa imyenda nyine, nanjye kangucike ntahe. Ubwo ndaba numva nyine ntari Uzamamagara. nawe kuri phone man, sawa. Ninde uri gukomanga ariko? Mabuja, muraho neza? Bimeze bite, mukobwa? Nta kibazo rwose, ko mutugendereye isuka. Ariko se reka nkanze nkubwire, nk'iyo wifashe ugafata umusore uba muri iyi nzu, warangiza noneho mugatongana nabi, ego komanda. Ase kuki abantu biki? Narangiza no kuvuga. Baby. Ukamumenaho amazi. Niko bebe, ndetse abantu Kwishyura imiryango, inzu byombi byarakunaniye ubona. Mabuja rwose Reka nkubwire, aya masaha nta rero cyabaye pe. Aya masaha nta by'icyabaye, nta bya mabuja. Ubundi amafaranga mpa kuko utari warigeze umuha uyu nguyu, uyu wamuhoze. Ni musaza wanjye umaze iminsi uje Ase ubundi kunsura. Bebe. Ariko reka nkubwire, wagiye ukizwa ukakira Yesu nk'umwami n'umukiza, ko aribyo bizaguha amahoro. Ni gute umbwira ngo ni musaza wawe? Njya kuguha iyi nzu, umugabo yarambwiye kuri muri famille ye ngo tworoshye nkuce amafaranga make, akatangira kunyereka famille yawe yose. Uyu yaje kuba musaza wawe ate? Wowe kwa mama wacu, kwa sogokuruza, Se we. kwa data Ase wacu. Baby, kuki umuntu azi? Njyewe twere kubigira ibintu birebire, nshaka kumenya ngo uyu muhungu ahari gute tutanabigize Mari birebire. kwa chéri wanjye. Mari kwa chéri wanjye. Nyine nuko akunda kujokinga, akunda kujokinga. Chéri mbese. Mbese urabona. Wibyitaho. Oya, wijya mu byo kunoshya. Reka nkubwire, ndavuze ngo nta bintu byinshi tuvuganye. Mabuja. N'ibikoresho uzaza kubitwara nyuma witonze. Baby. Mbare kabiri wamviriye mu rugo. None se umuntu atuma unyanga wowe? Ni musa nako se. Ibyo bya musaza wawe ntabwo aribyo ngewe ndimo. Ndavuze ngo reka nkubwire, Uyu niwe ntabwo landlord wawe. nzahora mbura amafaranga y'inzu buri munsi, buri munsi, buri munsi hejuru yawe. Mabuja. Ntutekereze umupangayi wari urimo hano usa naho wamwirukanye, umumenaho amazi, wigira inshinge. Nzahora mu mbabazi? Wari uzi ko no kwa muganga imbabazi, iyo udafite mituweli batakuvura? Ase baby, Wari ubizi neza? Abantu bose ugira. Kera bajyaga baca umugani ngo imbabazi ziba kwa muganga. Uba utarishyuye mituweli ntiwajya kwivuza kwa muganga guterayo impuhwe. Nanjye rero ubu tuvugana, inzu kuyubaka iramvuna. Niba imbabazi naguhaye utarazumvishe, ukanyemerera ko ugiye kwihana kujya uzana abagabo muri runo rugo, Ntabwo nzabyongera pe. Kugira ngo nkwereke ko nta miyaga ihari, we mbare kabiri. We mwana. Baby. Mbare kabiri. Nanjye gukubitwa mu maso ya basi se, waretse tugakora akanyuma basi. Ariko uri umusa. Mbare kabiri, nta n'isoni, ibigoryi gusa. Nshinzi y'umukobwa imbuza amafaranga buri munsi, buri munsi, buri munsi, buri munsi, kazaze gutwara imyenda karangije no kunyishyura yo kari kangezemo, njije gusa.